Okay, we karyasi, we karyasi, banza udusengere tubone gutangira ikintu kiduteranyije hano. Amena. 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 Musinzire nako muhumirize mbasengere. Rero Mana, ndagushimira kubwo iminsi maze meze neza. Ndagushimira kandi umugore wanjye kariya kamame yaherutse kumusha. Ndagushimira rwose kuba iki gihone cy'umuhungu unyicaye imbere bafatanye ibiyobyabwenge rwose kuba nta kintu bamugize. Amena. Amen. Ndagushimira kuba na kino gitumbaganya kiri hirya yanjye kimeze neza. Amena. Amen. Nubwo n'uyu nguyu unyegereye ari igice nawe, rwose ndagushimira kuba akiriho. Amena. Ayiwe, agahinda, mana yanjye we, agahinda. Reka ye. Ako musaza waragowe, waragowe. Kagorerwe mu kantu mu gatafari k'ingurube mbese naragowe, nagorewe. Ariko umuntu usenga yakavuze gutya? Ngomba kubivuga bitewe n'uburyo atangiye kunzamuka. Naragowe, nari bwasubiriza iwawe. Hanyuma biriya bintu byose udenda guhuzwa n'umuntu ufite agahinda, Akaba turi mu mashinga ariko kuvuga uburyo Imana yamuhereye, Imana ikaguhereza ikote ryiza, akaba arimo arashima. Ariko ngo Imana imukubita akamami buriya reka yankubise akamami yo, ariko ibyo ngibyo narabyihangane, niyo mpamvu ngomba gushima Imana ko ntabwo Kubera yuko uri umukristo, kugira ngo umuntu aba nyine aba muri umukristo wujuje ibyangombwa, agomba kwihangana ibyo bigeragezo byose ahurira mu ngo zawe. Utaha nunasenga uzabwira Imana ikugire muremure, ke kuba igicinjigiri. Imana izamugire muremure nkawe muremure. Mugire muremure ariko kuba igicinjigiri. Akundi reka mabwire. Ujya gusenga, ujya gusenga. Njya gusenga, ikintu cya mbere nasabaga ngo umugore ntazongere kunkubita akamami. Aha, hanyuma ubwo ubwo n'iki katari kumwe n'umugore? Ubu ngubu yibeshye gatoya twahita turwana. Hanyuma ubwo ukaba uvuye mu masengesho? Mu masengesho mbonye imbaraga zo kumukunda. Mu magambo make gusaba imbaraga zo kurwana n'umugore wawe. Umva mubwire, gatangiye ntiyamere akabona k'ingurube. Ariko rero bagabo akasaga kitwa Umva uruhare tumubwire tubaho wowe. Uku si ugukina. Wereka baguha ukuri akantu k'agahushinga yawe ngo ni kagase bajya baguha ukuri. None se icyo nibaza, niba avuga ko atari agakiza, unzibishije mugize iki? Kurusha kugira ngo ukureho umunwa muremure usogose nk'ujya usonda amavi. Ako rero tujye tuvuga ibintu dusubire. Reba, ndakoma kuri umwe ngo avuye gukiza. Ahubwo reka kumva izo ntoki zawe z'imisumari ngo utanamagira. Gatunga agatoki mu kabuno k'uruhinja wambaye sire. Gataraga akabona kawe mu itara maze imitatu 6 y'ibyaho. Ariko rero bagabo, Imana iracyafite akazi ko kubabwira. Akongera akakubwiriza ko ugomba kuba muremure. Ikabamukuraho umwanda w'ibyaha gafite kano kagabo. Ariko ubundi reka nkubaze njyewe biratangiye. Ntiyaba imbere na mbere wangigiraho ikintu mbabaza, mwambwa neza abakirisitu no kumwangigiramo ikintu utugambo mufite utuvana. Tuvana hose yo kwenyuka. Njyewe? Oya, njyewe. Gasongo nyine wo gukubitwa akamami. Ariko kuba nkubitwa akamame yo ntabwo ari ngombwa. Oya, nako ngo yarakijijwe ntabwo agikubitwa akamami. Nyine yarakijijwe, ntabwo ameze nk'aho ukimara w'ikintazi. Umuntu urahutuye, ameze nk'umuntu ari uturuka ikuzimu. Umugore ahora aca inyuma, umugore ahora aguca inyuma, wabuze ubwenge. Ariko ntabwo nawe ntabwo ameze nk'aho wabuze urubyaro. Oya, ntabwo ameze nkaho ahora apfa ikikoma n'umugore. Aho mwabikora iki mwese? Urakwiyamye, uri gushaka kuzibisha abantu kugira ngo nibikore. Reka tubanze tuvuge ibyacu. Umuntu yari amaze iminsi mu masengesho yariyubashye, yihaye icyubahiro, ubu ngubu yarangiye agomba guhimba sere nk'izi ngizi z'ukuri. Bakura, ariko urumva ngo ubwire kagasi nawe ugabanye utuntu tw'umunwa muremure. Ikindi cya kabiri, wita ukuntu urugo rwawe ugomba kugenda neza, umugore agereka kuguhaka inyuma buri mugoroba. Umva mbabwire, aba nta bakristo barimo, ndigendeye. Genda umuceri uwuhombe. Ninde se uvuze ko agiye? Ahubwo uraza ryari umuceri? Ibyo ngibyo mubivemo, ahubwo umuceri uraza ryari? Yamaze buriya icyubahiro murakiyambuye, tukaba turi imbere y'Imana mukamera nk'imogeri zakubiswe n'izuba. Ah, mva mbabwire, hari abantu ndeba nkabona bagiye gusenga batujyanywe n'amasengesho gusa. Bajyanywe n'inde bahera nko kuri ruzi? Aho guhera kuri yawe wakina wakigabo. Icya mbere na mbere nkwiyami wanjye giraho nk'umuntu utumbaganye nkawe, ntubona wicaye mu bantu bazima nkatwe, nako nkanjye wowe mufite ubwenge bwuzuye, umuntu rwaragera ubura ubwenge, nta mutwe, nta maguru, nta maboko, ugasanga wicaye mu bantu bazima ukajya urabyumva. Ntiyamenye ko Mugarukeho rero, buriya niba mutigeze mubibona nje kujya gusenga mugasanga muri guma muri abakobwa b'abandi, ibi nanone iyi ngeso nimbi mu cyumba cy'amasengesho. Ariko reka nkubwire, muri ariya masengesho twari turimo hari harimo akara yari gutya gafite roho kameze neza koko. Gira uti ka kana na bwezuze. Ibuka ka kana kakandi twigeze gusigana igihe twari turyamye muri ka gashyamba. Ako nawe mbega umwana yiba. Niyo mpamvu wamuteye inda. Ariko nanone ashobora hari undi mugore nanone uzabyara umwana umeze nk'ingurube w'iki gihunda. Cyane cyane nk'umugore wabwejejije wundi akabaza abyara akana k'akazi ngo kameze nk'umuserebanya. Ariko se di, numva mwabura butayu mwahagiriye ibihe, nta kundi nanjye ntandabura tugahindura di. Oya, nta muntu wakuraba uri ikiguzi kinaze, ahubwo ni gute cyo Ahubwo gusenga. ikihe kintu nibaza, ni gute abana bajya mu bantu bagabo? Ariko aho kugira nanjye nzajya gutera umukobwa w'abandi, nzi neza yuko azabyara umwana umeze nk'akagurube, ntabireka. Eh, nawe urabizi ko wabyara umwana umeze nk'ingurube. Niba ndimubwira nyine, ntabwo yabura kubyara mwene wacu. Ubwire deko niba uri deko mabyina, muri deko y'ibihehe, ntabwo mbizi. Ako se karya mwiriwe. Irirwa umuzaho w'ingurube aho wambese, iyo umuntu aba yiturije yabihoreye ngo muhomvombe muruke ibigambo. Ako se reka nkubaze. Aho ngaho mbanze mubwire, ukamuzamuka yiturije, ushaka kumwoza agati mu mutwe wowe. Ati ikibazo ufite nuko bavuga ko uzabyara umwana nk'uwo muserewe. Ariko mukarage, wowe uyobewe yuko Yaramye ku ikara nyamanjye. Erega mukarage nawe ntamenya yuko umuserebanya iteka ryose uhora witonze, ntuzane imbaraga turagushotora gushaka yize. Hanyuma ibyo bigambo murabibwirana. Ntibwire umuntu uzabyara umuserebanya. Gaserera na nyoko akagukubita inkoni mu kabuno, wambese akuraza igisongo mu kabuno wicaye munsi y'umukingo. Ariko muzibaho. Umva rata mubwire. Ntiyamenye ibya hanyuma se ninjye uje kumukaho komanyoko, please, ngamumereye kabisa. Rata ndumva wowe bari njyewe nawe barimo baratwiha, reka twibere inshuti. Sinzamo inshuti n'abantu babyara imiserebanya. Ndi kwitekerezaho umwana.